Chuti bakunzi ba iyo bakamana TV twongeye twaje n'umutumirwa wacu mu kiganiro. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza iyo bakamana TV. Amakuru amakuru. Amakuru ni meza turashima Imana. Tuguhaye ikaze ku iyo bakamana TV. Murakoze Imana ibaho imigisha. Wow. Utangira rero wibwira abadukurikiye kugira ngo tuze tuganisha. Ya amazina yanjye ni Komeza Usenge Aphrodis, bakunze kwita byose birashoboka Aphrodis. Yego. Ugusoranya kwivuga. Hari ubwo se ibyora? Usengera he urumukristo warabatijwe uri mu gice b'ibyo byose n'ibyo ugenda utubwira. Eh ndahita mvuga ko ndo umuhungu w'Imana, ndo umusore nako se ndaba umuhungu. Umusore w'Imana n'igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda, ndi umukristo usengera ahantu henshi, navuga hamwe bakazambona ahandi, ahubwo barurirwa mu itorero rya ADEPR paruwasi ya Karugira Igikondo. Muri iyi minsi muri ADEPR hari abahanzi bateye bitwa inyeshyamba, n'abahanzi bagenda biyitirira ngo basengera muri ADEPR, buri wese akagenda ubajije wese ya ADEPR Karugira Nyarugenge, aha na wowe uwo mushumba waho uri umukristo wawe. Abo banzi bitwa inyeshyamba harimo n'ababyiyita, mbona bakwiye ahubwo gufatwa bagakurikiranwa n'inzego zibishinzwe baba koko ariza ahubwo. Nge ndi umukristo ukorera umurimo w'Imana hariya Karugira Igikondo kuri paruwasi, niho nanga icyacumi n'amaturo, niho nshimira Imana, niho ngira ku igaburo. Ego kandi ko wavuze kuko ukunda kuba uri ahandi henshi ariko ukabarurirwa hariya ukavuga ari utanga icyacumi n'amaturo, bivuze ko ahandi mu zindi nsengero udashobora gutura. Oya, naho natura ariko sinahatanga icyacumi kuko ibyo ni ibyo ku mubyeyi. Icyacumi ni icyo ku mubyeyi ku itorero rubarizwamo. ADEPR rero kuri wowe ni umubyeyi wawe, bisobanuye iki? ADEPR ni umubyeyi wanjye, ni itorero ryanjye nakuriyemo kuva mu myaka irindwi, nakuriyemo nabayemo nkora umurimo w'Imana. Ikindi ni itorero nkunda. Nkunda. Urikundira iki? Ndarikunda ku buryo ku rwego bimwe bavuga ngo uvuye nko muri ADEPR wajya he. Mvuye nko muri ADEPR itorero rindi najyamo na ni Kiliziya Gatulika. Nkunda ADEPR byumve. Ubwo nyine Gatulika nikurikizaho. Niyo nakurikizaho. Ariko nkunda ADEPR kimwe nyikundira yigeze iba mu bihe by'umwuka w'Imana. Mumenyeshe yuko buriya umukristo wari we wese utagira umwuka wera abameze nka mituweli idateye kashe. Za zindi zivuye hejo ubundi baceza amakarita. Agaciro wibuke ko itabaga ari ya karita ya mituweli, ahubwo yabaga ari ukuba hateyemo kashe. ADEPR rero ikintu cy'umuriro wayo w'umwuka wera wakaga muri ryo byatumye ADEPR ifata uruhare runini mu buzima bwanjye. Nubwo wenda bigenda bi kugenda suvuga ngo yari ngo wakaga usanga mba mbireba rega nanjye mba ndeba none se ubu ngubu siko bimeze. Hari igihe umwuka wari uhari ariko nanone ubona ubwenge budahari. Hari n'igihe rero ubu ubona ubwenge noneho bugiye kuzaganza umwuka, kandi Bibiliya ikavuga ngo musengeshe umwuka iteka n'ubwenge. Iyo umwuka hari ubwenge budahari birapfa. Iyo ubwenge nabwo buhari umwuka adahari nabwo birapfa. Ntekereza ko iyo tuguma mu mwuka gusa nka Dove Hotel ya ADEPR bitarubatswe, ariko nanone nubwo yubatswe ntabwo dukwiye kuguma mu bwenge gusa, dukwiye no kugaruka mu mwuka. Bikagendera ku rugero rumwe. Yego. Tubwire ibintu byiza cyane. Yego. ADEPR ni umubyeyi. Ni umubyeyi. Ndayikunda. Ariko muye wenda nk'abayobozi bayo. Wahuza n'umuvugizi wa ADEPR cyangwa abakora muri biro nyobozi wababwira iki? Abakora muri biro nyobozi ariko cyane nk'umuvugizi wayo icya mbere. Namubwira akibuka akongera kwibuka cyangwa se akongera kuzuza inshingano yo gusiga 99 akashaka imwe yazimiye. Bishatse kuvuga ko yakongera gutekereza ku bagenda bazimira bakabarekura
bakasiga benshi bahari bakabakurikirana kuruta uko birengagiza benshi bagenda bazimira kuko bumva wenda ntacyo bivuze abayoboke tutababuze na urabizi ko tutababuze na uri umwadeperi ndabizi ego icya kabiri nayisaba namusaba cyangwa se nasaba iyo komite nyobozi murabizi buriya ingobyi y'umubyeyi aheka mu mwana igira imijishi ine muri ruhande rubaho imijishi ibiri hari igihe muheka mu gitondo akava mu rugo wenda viremera yerekeza mu mujyi ariko yagera mu mujyi akumva imijishi isa nk'iyoroshye akongera akajishura akongera akajisha bundi bushya nasaba ko bongera kujishura muri iki kinyejana bakongera kujisha bundi bushya kuko ubundi umubyeyi arangwa agira imimarine ku mwana agira imimarine ku mwana niyo navuga umumaro wa mbere umubyeyi agira ko umujishi wa mbere wenda muri iyo mijishi ine navuze umujishi wa mbere ni uwo gucyaha uwa kabiri ni uwo guhana uwa gatatu ni uwo gutoza uwa kane ni uwo kubungabunga umwana ni ibyo babikoze bongeye bakabikora abadiakoni abarimu abapasteri adeperi byaba byongeye bindyoheye cyane kuruta uyu munsi yego nico nabivugaho kuri adeperi wenda sinarenzaho ngaho yego imijishi nini ubona ubwo utitabwaho ngubu ari umuhe mu itorero ryawe n'urugero umuntu akobajije ni uwo gutoza ni uwo yose imboni titabwaho ntabwo se nubwo niko turiho none se ungira ngo bavuze ngo runaka arashonje nuko abatarya ariko hari igihe abarya indyo ituzuye ubwo rero turiho ahubwo ariko twakongera izo nshingano zikongera kubahirizwa mu minsi yashize duherutse kuganira yego ndumva nshaka cyangwa mpagurukiye mfite ishyaka muri njyewe ryo niba ari ukukomanta cyangwa kugira icyo uvuga ku bintu by'inzaduka cyane cyane ibintu bivugwa na bamwe mu bakozi b'imana wenda bikanamamara kandi nyamara wabireba ngo ukabona bitaba bifite intego y'ivuga butumwa icyo cyo niki wakitubwiraho yego nk'ikintu navugaho n'ubundi na urabizi baravuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanze n'ubundi nahera mu itoro ryacu rya DPR nk'abavuga butumwa bavuga ijambo nanjye ni umuvuga butumwa w'ijambo nganira ijambo ry'Imana mu nzu y'Imana nkanaririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ariko nk'ikintu mbona ababyeyi bacu nacyo bakwiye guhindura ntabwo uyu munsi tukivuga ubutumwa bwa Bibiliya abantu bari kuvuga ubutumwa bw'ubuzima bwabo nimba umuntu bamutumiye kubwiriza igiterane agahagarara iminota 40 yivugira iby'umugore we wasaze bikarangira natanasomye n'umurongo umwe ngo abusobanure urabona wenda bariho uyu munsi bakuze muri twe batunzwe n'ibyo bariye mu gihe cyatambutse ariko twebwe twari dukeneye kurya ubu tuzagereje ejo ubundi twe tuzapfa kuko nacyo tuzaba twarariye mu buryo bw'umwuka ubuhamya bukwiye kuza mu butumwa ariko nabwo ubuhamya bukwiye kuganza ubutumwa bwa Bibiliya icyo ni icya mbere icya kabiri kongera gutoza nicyo cyakindi navuze gutoza ari abapasiteri ari abavuga butumwa bagafata abakozi bakabatoza muri kwa kwabatoza bazamenya ko bakwiye gutinda kuri Bibiliya kuruta gutinda ku buzima bwabo muri kwa kubatoza bazamenya yuko hari amagambo adakwiye kuvugirwa ku ruhimbi kandi na bamwe muri bo nabo babikora baza nibatoza bazamenya yuko hari ibyo bakwiye gucikaho yego nk'urugero wenda uravuga uti abantu barabura kubwiriza ijambo ry'Imana ahubwo bakirirwa mu dukoryo ni example wenda wawatanga ni izihe wenda muri make itumwa abantu kuri iki bakabasha kuva mu rugabangabo
rero nkurikije kwibi bintu biba bizarebwa n'abantu benshi abanyarwanda benshi abantu benshi batandukanye ku isi yose reka wenda bari uko mvuga muri make buri ukuri guca muziko ni gushya ariko kuvuze washobora gushya ariko ni byiza ko kuri kuganza kuruta ikinyoma nk'uyu byumbajije nahitamera nko kuri zigira inshuti Michel umubyeyi wacu ariko hari igihe njyewe ari mu bantu nakundaga ijambo ry'Imana rye cyane kuri kurikirana ariko kucyo usanga uko bwije nuko bukeye agenda noneho aho kuvuga ijambo ry'Imana agenda avangamo ibindi bintu nk'ubu ugasanga imitima wari warafashije urongeye usa nk'uyikomerekeje cyangwa se ugasanga imitima uzi kuri gusana imitima imwe ari kuri kugenda ubinkomyi kubandi njyewe mvuze rero navuga byinshi watuma nanarira ahubwo icya mbere navuga nko yigeza avuga yivugira ubwe nakanwa ke aravuga ngo abahanzi n'inzererezi icyo ngicyo gihita kimbera inkomyi ikuntu nakundaga kumwumva kabiri yigera abayigisha aravuga ngo Dawidi ngo yabwiye Imana ngo n'ujye ubona ngo natumbiriye ngo ujye ukebura umushenzi na bintu na bibiliya na iryo jambo ryanditse ko ari umushenzi wagira ukundi bisobanura ariko uri kumva nimba uziko uri gufasha imitima ariko umwana waje gusenga ejo natukana umushenzi aza nyina akamukubita azamubwira ati nabyumviye mu rusengero nabwo ari ibintu dukwiye kumenya ibintu byo kuvuga mu gihe tuvuga ubutumwa ukasanga noneho yavuze nk'ibintu ndamureba ndavuga ni gusaza no gusahurwa rimara sasa nimba umuntu atinyukaga ahagarara imbere y'abana akavuga ngo abacuranzi ngo mwambara ngo amapantaro ngo y'amadeshire ngo ameze nk'ibihore ibaze ntabwo ibihore mu butumwa bijemo guti ibihore ubutumwa byadufasha n'ubuhe icya kabiri kiriya yavuzeho ngo abona ngo bajya gucuranga muri Primus Guma Guma ubundi abantu bajye batandukanya agakiza n'imirimo y'ubuzima busanzwe nimba njyewe we ndahazi zigira inshuti ubwe yariciriye imiryango mu nzu ye mu nzu za kodesha hakaba harimo ufite makabari ko ari ubutaka bwe kuki atavuga ati ubwo ari inzu zanjye reka no kuzikodesha ngo bagire makabari nimba umuntu afite impano yo gucuranga ushobora kuba yajya gukora ikiraka muri Primus Guma Guma hari n'igihe ahubwo Imana iba yarabimuhaye nk'igihembi muhembye cy'igihe yakoreye umurimo kugira ngo bizamutunge bimutungire n'umuryango wowe ko uri umuhanzi w'indirimbo z'Imana bagutumiye kujya kubwiriza ubutumwa mu kabari wajyayo umva reka nkubwire ubundi nuko imyumvire y'abantu igenda itandukana buri umwe agira determination ye ariko icyemezo cye cyangwa imyanzuro ye ariko ubundi bikunze ubushye bakavuza ahubwo bakirukana bano baririmba za zindi za sinyora n'izindi bagahamagara baririmba iz'Imana wenda niho twakura umunyago munini kuruta kwirirwa turirimbira ababizi basa nk'ababisubiramo barabimenyereye kuko twebwe icyo dukeneye ni ubutumwa kuvuga ubutumwa buhindurira abantu kuri Yesu Kristo najyayo umucuranzi kuba yajya hariya mu gucuranga muri Primus Guma Guma we gukubita ingoma bishobora no kutavuga ubutumwa wenda buhindukirira abantu kuri Yesu Kristo ariko bikamubeshaho mu buzima bwe ahubwo buriya yagombaga kuvuga ati mukwiye kutazigera muha umwanya Primus Guma Guma ngo mwibagirwe umurimo w'Imana mu rusengero naho ushatse none se reka nkubaze yego ugiye nko gucuranga muri Primus Guma Guma superstar umuririmbyi cyangwa ari umucuranzi w'indirimbo z'Imana cyangwa ucuranga mu rusengero
noneho bakabyina bakakumenaho inzoga n'urugero ukaza uri kunuka mu rusengero abantu bakajya bumva uri kunuka inzoga ko byose kose wabacumuza kandi icyo gihe ijambo ry'Imana avuga ngo umuntu nta kizabuza ibisitaza kuza ariko umuntu wese ubizana azabona icyane. Urakoze rero iyo bokamana TV ibintu uvuze ni nko kuba wajya mu rusengero hakaza umusinzi nawe gusenga mu kanya akakurukaho mwicaranye kuko ibintu nkubwira nabwo iki kintu yavuze ari cyo rwose n'abantu babyumve neza banyumva babyumve neza kandi n'abazabitekerezaho mu byumve neza ubu mungira ngo n'abakristo dufite bakora muri burarirwa iyo batanze cya 10 nibacyakira baravuga ngo iki kivuye muri burarirwa mungira ngo n'abakristo dufite bakora mu dukabari iyo batanze cya 10 se bangira none se ubundi zigira inshuti kari uko wenda yinyuramo nimba yaravuze ati gukizwa nabwo ari ukuba kure y'ibyaha ubwo ni ugukirizwa h'ibyaha biri ahubwo uyu muntu muri Primus guma nyeka ko message yuko yifata mishobora kuvuga ubutumwa buzakura yabandi bivuze ngo ikibazo s'imirimo yakora ikibazo nuko yayikora yego murumva turi kumwe tugenda tugana na birashoboka Aphrodis no mukozi w'Imana ngo wiyemeje kuzajya ashyira commentaire wenda ku bintu babivugwa cyane cyane ibyo ababona bitavuga ubutumwa kandi bikozwe mu rwego rw'ivuga butumwa birashoboka mwivuga butumwa amakuru yawe amakuru yanjye ni meza ndaho ndashima Imana uhugiye mu biki muri iyi minsi noneho hari bya biterane bitanu nateguye harya biya bimeze ute bigamije iki twakoze igiterane cya kabiri nacyo cyarabaye cyabaye kuri 24 z'ukwa gatatu hanyuma ubu ngubu hakurikiye igiterane cya gatatu kiri ku itariki 11 na 12 z'ukwa gatanu nicyo ndi gutegura ni ibiterane bitanu hanyuma kandi buriya ndukubikoramo bifitemo intego nyinshi harimo na gahunda y'ubukangurambaga yo kwitegura kuzamurika album yanjye y'amashusho nayo nsankuri gusoza ishigaje ibiterane bigamije gukora ubukangurambaga byo kuzamura oya ubwo icyo ni kimwe mu bigamijwe ariko icyambere kigamijwe ni ivuga butumwa icya kabiri nivuga butumwa ryo guhindura abantu kuri Yesu Kristo no kongeramo imbaraga imitima yari inamutse igasubizwamo imbaraga wakoze igiterane wakoze ahantu igiterane wagikuye ego ukinjiza amafaranga menshi wenda usuhata abantu bagukunze bagutera inkunga abantu bashyizeho ituro ryo kugushyigikira aboneka amafaranga menshi cyangwa hakaboneka abantu bihana nk'icumi cyangwa batanu cyagushimisha cyane ndi mu mubiri cyanshimisha ni amafaranga ariko ndi mu mwuka cyanshimisha ni ukubona abantu batanu bakijijwe bishatse kuvuga ikize kuba mu mubiri udusubize neza nyine uvuga ati nashimishwa n'iki na kimwe muri ibyo uburyo bwa mbere njyewe nashimishwa na batanu bakijijwe kuko nabwo abo ngabo baba babaye umunyago kuko wibuke ko imbere y'Imana nabwo tuzamurika ahubwo mbaza nk'icyo kukamunyi cyari kirimo abantu 2000 yihana abantu 98 negera abantu bose bagombaga gutegerwa no kuzuza inshingano z'ibyo nari narafashe nakoresheje ahubwo nari nyatashye habuze gato ariko sinigeze mbabara kubera ko umunyago wacu tuzerekana imbere y'Imana ni inyungu z'itarano twahawe rero amafaranga yo birya biza ari inyongera ibindi byose biza ari inyongera ariko gahunda ubwo ngubwo ugiye kwishimira amafaranga reka nsubize muri makeya n'abanyumva banyumve neza buri ubundi mamba y'urugendo ntabwo ikwiye ko kwibagiza intego y'urugendo impamba y'urugendo ntabwo ikwiye ko kwibagiza intego y'urugendo buriya yo dukora umurimo w'Imana tugakizwa tuka muri ibi bintu by'Imana kugira umugore mwiza ukuye mu nzu y'Imana ntabwo ari yo ntego y'urugendo rwacu iyo ni impamba Imana ibiguhaye kuba wabona inzu nziza iyo si yo ntego iyo ni impamba Imana ibiguhaye ibintu byose byiza rero wabonera mu murimo w'Imana ugomba kwibuka yuko atari yo ntego
icya mbere intego niyo kuzagera mu gihugu cyo mu ijuru iya ikikurikiyeho cya kabiri nicyo uzamurika ugeze mu gihugu cyo mu ijuru uzamurika iki ntabwo nzamurika ngo naririmbye imbere y'abantu 5000 ariko nzanshobora kumurika ni igihe naririmbaga dore babiri indirimbo zafashije baraza dore ngaba bandi inyuma yes wibuke ko nabantu mu ijuru nibiri yabavuga ngo abantu mu ijuru bazareshya bashobora kuzareshya ariko bose siko bazaba bambaye amakamba hari abazarimbana makamba bazambara makamba ngo bayarimbane kuko bayakoreye kandi uzaba kurusha ikamba uri kumva azaba afite icyo akurusha ntago byakunda kuko umva reka nkubwire buriya cyangwa Mariya Daniela Imana yaduhaye urugero iyo wagiye mu ijuru iduha n'urugero rw'abaye rw'uwagiye mu gituza cya Aburahamu burya yaza nawe kuba yaragize imirimo ngira ngo aba yaragiye mu gituza aba yarayobotse iyo yujuje akiri ku isi kubera imirimo mbese ukuntu mbyumva none ubwo nimba nambaye ikamba ry'imirimo nakoze wowe nayo wakoze uri kumva amakamba yo ni ukuyakorera ya igituma rero dukora imirimo tugakora ibikorwa by'urukundo tukaba mu bintu byinshi by'urukundo ni ukugira ngo ayo makamba tuyabone abahanzi cyangwa bavuga gutuma bahura n'intambara nyinshi nk'uko wagiye ubivuga wenda rimwe na rimwe hari igihe nka Michel kuri yabivugaga yabivuze bitewe n'uburakari aba yatewe n'amakosa kwiyita inyeshyamba bamwe babeshya amadini abandi baba bagenda bakora ibyaha banywa inzoga basambana bibangiza ivuga butumwa abantu bakanabavuga nabi cyane ibyo ubivugaho iki cyangwa kuki ukambana aba bavuga ababatongera cyangwa ababavuga nabi gusa ubwo ntugabike ku ruhare rwawe buriya rero iyo ugeze ku rwego noneho umuntu nk'uriya ufite izina ry'ubupasiteri iyo ugeze ku rwego rwo kugira umujinya kuvugisha nabi uba waruse wa wundi waguteye umujinya kuko bibiliya mbe nabo bantu uvuga bakandi barahari ariko iravuga ngo mubagarurishe umutima w'ubugwaneza noneho ahubwo uri kumva iyo kubabwiye nabo bahabuye ahubwo ububyishe byose kuko kubabwira kuriya nabwo ari byo byabagarura yego amagambo bavuga abahanzi urayumva nawe kugeraho uretse Michel wako wavuze n'abandi barabavuga nabi bamwe muri bo babihereye ku kwitwara nabi kwabo ibyo byumvaho buri igituma rega nanone sinabahanzi gusa n'abakozi b'Imana bose icya mbere hari urugamba rwo kurwana intambara nziza tuba dusabwa kurwana kandi ibiturwanya iyo urwana ni uko ibikurwanya biba bigomba kuba bihari icya kabiri sibivuze yuko hatarimo abo babivuga ariko kuri ariko kandi nanone si bose icya kabiri ababangi ibi bibi bavuga abo babivuga baba bafite n'ibyiza bakoze nk'uyu munsi ngewe umuntu wese ngire ngo nigeze mbivuga ku rubuga byandikwa no mu itangazamakuru uwitwa Zigira Inshuti Michel yibwiriye nk'abanyamakuru arabihamya aravuga ati ngewe tewo ati twaraganiye bose babireba ubwo kandi ngewe muzihangana nzajya mvuga ukuri kose aravuga ati twariganiriye ati ndamubwira ndamuhugura ndamuhana arananira Zigira Inshuti turihurira kuri ADPR batsinda ndabyibuka turaziranye ndangira ngo mbikubwire nzamuye ikiganza na Zigira Inshuti nawe arabizi Zigira Inshuti umubajije nzira ikatira kwate umwikaritsiye nayase nimba ibintu bikubabaje kubwo umukozi w'Imana runaka wakosheje uri umushumba ni gute utatera intambwe ngo umusange ahubwo nawe ukazagera ku rwego rwo kuvuga ngo waramuhuguye waramubwiye biranga kandi ubeshye uri kumva nawe uri umunyabyaha ahubwo yego
uwo bavuze ko abahanzi rimwe na rimwe hari ibyo bavuga ari ukuri ariko hari n'ibyo bavuga atari ukuri ari intambara z'umuhamagaro iyo bose babireba ni inshuti yawe ndetse abantu benshi bavuga ko munasa n'umwe mu bantu bakunda kuvuga ibintu byinshi bitandukanye bikomeye bikakaye ibintu kubatewe babavuga kuri cyangwa situation bose babireba anyuramo cyangwa ari kunyuramo zikwigisha iki wowe nk'umukozi w'Imana icya mbere zinyigisha zinyigisha gukomera mu rugamba kuko Theo yaba adakomeye mu rugamba nekereza ko aba yaraba wenda yarabivuyemo uyu munsi ari ikindi kintu ariko n'uyu munsi aracyarwana urugamba akora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana binyigisha gukomera ikindi binyigisha guhagarara ku ijambo wavuganye niyaguhamagaye nekereza ko igituma adacika intege ari ugukomera ku ijambo ryiyavuganye nawe ikindi na ubundi na mwana ukora udakora makosa kwase umuntu wese buryo ukora yakosa ariko gukosa si ryo kosa ahubwo gusubira mu ikosa ry'ikosa wakoze ni ryo kosa rero nabwo nekereza ko umuntu atakosa ariko nyuma yo gukosa yo habaye yo gukosora makosa umubyeyi abakwiye kubireba ego nabyo ndumva ari icyo nabivugaho ariko Theo ibyanyuramo binyigisha byinshi ariko kandi nkanamushimira kwa komera muri byose murabiza aherutse no kujya ku gice baramwakira muri gahunda z'umudugudu baramwakira bigeze hejuru amezi atatu bigeze hejuru barabyanga ukibaza ntago ari byo kuki kuko ni nabwo bakabaye bareba ku makosa hari n'igihe ureba ibyiza warangiza ukabishyira ku munzani n'amakosa y'umuntu ukagereranya ariko nanone n'abantu bidawe n'abantu ari ku icyo nshimira Imana buri Imana ndayikunda mu bintu nkundira Imana icyambere nuko nta muntu wagutera nuko nta muntu waguteranya nayo ngo bikunde Imana buryo mugabo wa muntu yamuguteranyaho bigakunda umugore wa muntu yamuguteranyaho bigakunda umushumba wa muntu yamuguteranyaho bigakunda ariko ubi Imana na hantu wayoserukana muri hoteli ngo yigurire inkoko yange byose birashoboka Frodise nibikunda niya magambo yabaye menshi iramanuka ikirebera ya rero igituma buriya te wagishikamye nuko hari ijambo abazi yavuganye nayo naribajije ndavuga nuko bera iki bavuze ngo ni bamwihorere ese kujugunya inama byari byo cyangwa twakayi garuje ubugwa neza tukayirundarunda tugasigasira tukungira ngo nabwo buriya namushumbu zahemberwa ko yaragiye nubundi zari ziragiye azahemberwa ko yaragiye zitari zifite kiragira yego birashobo turimo tugana ku musozo turagira ngo tugushimire cyane kuba wemeye kutuganiriza murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi namwe mukomeze nabonye namwe mufite ishyaka ry'ibyiza harimo nabagira n'ishyaka ry'ibibi ryo gusebanya ryo kugira gute mufite ishyaka ry'ibyiza kandi Imana ibahe umugisha ibagurira imbago Imana ndumva ari ibyo nabasabira kandi n'ubutaha nimuduhamagara tuzajya tubitaba yego arakoze cyane rero byose birashoboka Afrodis bakunzi bayoboka Mana TV bye bye tubifurije Pasika nziza turacyagenda tuza tugaruka no kubindi biganiro ntabwo muzigera mugwa isari cyangwa mwicwa n'irungu duhari asante sana bye bye.